morning for us. Good morning. The types of software we have: application software, and data designed to do specific function. So zihora ho you turi mu rukundo, it's normal ngukundira ko tuzicamo tugakomezanya, sinemera ko ari cyari cyo cyose ubigiye turi kumwe my baby, wenda nzitanga ntakubeshye sinaba udari uruko bukeye umbera mushya bikantera gukomeza ubuzima. My like,